ziraturi agacura yewe zikabundu mukenye yewe zikabunguri mwabu ayiye kuninga we kuninga we shimba n'irungu kuninga we mbese muraho babyeyi nabiri muraho n'abashuhuje ntabwo bagira ibeze mutamuha munyitiranye neza nagiye rero genda umuhanzi udahanda witwa nziza wazigiye nyuma yabonye ko mfite ibihanga n'ibihangano ariko ndi umushumba kandi utagahumisha reka mubwize naze nagiye rero kandi ntashimwe nziza nazanye impumuro y'ikirenga nazanye isasarukuru nyiramacuno yatumitije amatamahami nyamigimari yo kuguriza urukombe wajyayo tumitije uhindura amazi bisaba ngo zimuke mu bisa wajyari wahizi ishimwe abantu bahizi iyo ni impumuro y'ikirenga iyo atambutse wari kuri urugendo umwana we yari wayitwa rwanda viza n'igihe wari yazagaze ngo n'amarebe yameze na mariza y'inyanya ikwiye hapfa imbaraga ugarubaga ku rwanda n'izo asarukuru iyo ni iyo ngiye ngo bayikiranye ituruka mu gitsina ariko ikaba ihanagiye abashumba reka nagende mbanda rutse maze impumuro zimuke mu bisa ishimwe abantu bahizi maze ngeze mu kiriziya mbona umusaraba umusozi urafatanya ubutumwa yesi ariwe watanga inkwano ikomeye reka nange mbona aho yabakuye ntatabuje icyo nari mbereyeho ni ukonesha ariko ntakihane niga gukoresha nabona agacupa bugite maze kandi nisubire mu rwuri turakorera aho ariho ubutumwa gusa ubona ko birangije nange ndatangira kwa kora muri uru ruhande rushobora kuruhanika maze kandi sinongera konesha rwose uyihanira urakoze cyane mubyeyi batanyuze nzakagenda narwara n'umurimo uriho ukaburekura hamanuka gatemba nyagakengero ntegeze mawe ntigendere barabona bagiye bagahekeze basanga bagiye bambaga ko nayiwe rubanda rubungira yabo we nimure bagiye aragiye agiye bapiyede igeze mama ni rwose rero umukobwa igeze rero Yeah.